Oya. Urwo rugo rwawe Oya. rwinjiramo Nesa, ntabwo bakunobe. bigomba kubaho, Nesa. Uzafate murumuna Ntabwo wawe. bigomba kubaho. Bitemewe. Ariko Nesa, pasita, Nesa, pasita, Nesa, ntega amatwi. Uzafate murumuna wawe umushakire umuntu bajya Ibintu bya Yampano biri hanze cyane. Tega amatwi. Ubu aho bigeze nta n'umuntu wamuvugira ngo byumvikane. Ceceka, ceceka. Aho bigeze uri no kuntera umujinya sometimes, nta nubwo uri kugira isoni. Nta muri 2026 nta excuse n'iyi n'imwe yo kugira umuntu gutya ngo nurangiza ngo mu rugo banywe ibintu byinshi. What's wrong with you people? Wowe niba warabaye inshakira mu ruho, ntabwo twifuza ko undi Munyarwandakazi ugomba kuba inshakira mu ruho Uwo ni rwava ubunyamaswa. amaraso gutya. Oya, nanshakira mu ruho ntabwo nigeze Rero nshaka umva, mu ruho. Twumvikane rero. Iwanjye ibyo ntibihaba, reka. Niba Reka, bitahaba reka. rero, kuki wumva ko byaba mu rugo rw'undi muntu, kuva ko mu rugo habamo ibintu byinshi? What's wrong with you people? Umuntu bamufate bamuca amazuru gutya. Reba, reba hano, ibi ngibi nibyo bintu uri kuvuga ngo Yakoze amakosa, ya ni amakosa rega, ntabwo ibi Tega tubishyigikiye. amatwi rero. Ibi ngibi bibaye ejo bundi. Yamugize gutya, ibi bivuyeho. This was what the last. Garagara kari mu maso y'umwana. Murabyita gutwistinga. Uyu mukobwa simusinge rero Ubu ni kumumenya. gutegereza Tega amatwi. ikizakorwa, Tega amatwi. Yampano Wowe akabiryozwa. tega Nawe amatwi, tega amatwi. Wowe uravuga ko ibi ngibi ni ibisanzwe, mu rugo habamo ibintu byinshi. Ntabwo ariko njye mbyumva. Nta muntu ugomba kugira umuntu gutya. Urambwira ngo wowe ngo ibi ngibi ngo ni ibisanzwe, ngo mu rugo ngo habamo ibintu byinshi. None se we ubu tuzi Ceceka. yaramukoze iki cyangwa Ceceka, ibigaragara ceceka, nibyo tuvuga? Ceceka, ceceka. Ibyo bamukoze turabibona, nawe agenda abigaragaze. Twe twamagana ibyo turi kubona. Ntabwo wambwira ngo ibi ngibi biri aha ngaha. Urimo kunyumva? Dore urafata umuntu ukamugira gutya, warangiza kumugira gutya ukambwira ngo dore, dore ibi si ibikomere? Si nguyu umwana? Urafata umwana w'Umunyarwandakazi ukamugira gutya ngo mu rugo rwabamo ibintu byinshi. Niko muzubaka? No kwikubitira ntabwo byemewe. Urafata umuntu ukamugira gutya ngo ni urukundo. Which kind of love is this? Abantu mutabonye zino video ngiye kuvuga kabisa, munyandikiye kuri WhatsApp yanjye, ubundi nzibahereze. WhatsApp uri kubona kuri screen yawe. Abantu mutabonye video y'uyu Murundikazi, abantu mutabonye video y'umuramyi, abantu mutabonye video za Baritazari, abantu mutabonye video za Emeline, abantu mutabonye video y'uyu nguyu yitwa Jihana, abantu mutabonye video ya Diane kabisa, ewan, izo video zose ndazifite. Abantu mutabonye video y'uriya minisitiri w'urubyiruko muri Uganda, umva n'izindi video nyine muzi z'abasitari, nk'uyu Murundikazi nawe ino video y'ideri igihanze vuba, uyu nguyu uri kubona nawe video ye irahari. Ewan, izo video rwose mvuze, nimba utarazibonye, nyandikira kuri 0793417225, ubundi nziguhereze tu. Ubundi ukande subscribe, ubundi turye show. Let's go, duhurire kuri WhatsApp kabisa, ubundi ngutemo. Mwarangiza ngo mu rugo ngo kubera ibintu biza hanze. Mumeze mute hano? Umwana mujye mu kiganiro kuri YouTube niba babikodinze, wumva umwana w'umukobwa amagambo avuga. Ese ubu ntabwo bihari? Ubu ntabwo biharira? Ntabwo twabishaka ngo tubibone? Birahari. Aha, hamwe umwana munshakire hagire umuntu ukamba niba hari aho babikase, uriya mwana avuga uburyo yamugonze. Nesa yahagaritse umuntu mu modoka bari kugenda, aramubwira ngo sohoka mu modoka. Asohoka mu modoka, arangije, ariko uyu mumotari ko nimero ye itari kuboneka, amusohoye mu modoka Nesa, umwana yurira moto Yampano, arahagarara. Yuriye moto aragenda, aramwurira. Niho havuye ibi bikomere byo ku maboko muri kureba by'uyu mudamu. Warangiza ngo niko zubakwa? Ngo byagiye hanze gute? Ubu koko dufate no twumvikane. This is a criminal. Warangiza ngo Yampano ngo bari kumugira ishyamba, ngo yagiye ngo araperforminga. Ibi ngibi urabihuza gute no kuririmba? Murabihuza mute? Hanyuma jya muri big screen, pasiteri, tubwire ukuntu wafashe uyu muntu ukamubwira ngo nawe ngo najye korana n'Ampano, kandi uyu mwana yari yamuhunze yagiye. Wowe ni ikibazo ndetse Reba, nanjye reka ari uretse okay. Reka nanjye ngikubaze: washingiye kuki ubwira uyu mwana w'umukobwa ukamwoshya ngo nasubire mu rugo? Nyuma, uretse gato, nyuma y'uko uyu mwana bamuhamagaye kuri video bari gusambanya uriya bari gukora ubusambanyi muri hoteli, umwana yaragiye, arataha, aragenda. Wamwoheje gute ngo asubire kujya kubana na Yampano, akagera aho bamugonga bakamugira gutya? Wabitewe n'iki? Ijambo ni iryawe. Urakoze cyane. Before ko nsubiza, reka maze nsubize Nesa gatoya, sibyo? Guys, mutapinge screen, mutapinge screen, batamanura kubera amafoto nagiye nshyiraho. Mutapinge screen please, mutapinge screen, mwandikemo, munkandire kuri heart, kamaze kiriho heart, imbabazi kandeho. Komeza, ijambo ni iryawe. Okay, Nesa, mu buryo bubiri ngiye kugusubiza. Ndagusubiza mu buryo buri physical no mu buryo buri spiritually. Mu buryo buri physical, icya mbere, urukundo ni ukuryoherwa, kwishima, nubwo habamo challenge, yes. Challenge ziba mu rukundo, nta kwicana cyangwa gukubitana cyangwa gutotesanya cyangwa kugirana ibibazo runaka birenze ibintu runaka ku buzima bw'abantu, kuko umuntu wese uko ateye akeneye gukundwa. Nk'uko benshi bavuze ko Vava yamukundaga, yes, nibyo, yaramukundaga. Ntabwo yari afite expectation y'uko yamera gutyo, ariko ntabwo urukundo rudutegeka kubabazanya cyangwa se kwicana cyangwa se tukagira ikintu cyo kuba wakwica mugenzi wawe cyangwa se ukamutoteza, ukamukorera trauma. Niyo mwaba mudakundana, umuntu abayeho, iyo akunda umuntu aramufuhira. Fata iki kintu kimeze gutya: uri umwana uri umubyeyi, mama Nesa, ufite, tuvuge ngo waciye mu warakunze cyangwa uranakunda n'umugabo wawe. Reka mfate nk'umwana w'umukobwa nka Vava ufite boyfriend, ukabona boyfriend wawe aguhamagaye kuri video call, arimo gusambana n'undi mukobwa muri hotel. That is the things it hurt your heart. Ni ikintu gishobora kubabaza ubuzima bwawe bwose. Kubera iki? Umuntu wakundaga akwishyuye back mu buryo bwa sacrifice, agiye gufata undi muntu muri hotel w'igitsina gore, aguhamagaye kuri video call, arimo gukora ibishizi by'isoni bigize icya mbere, bigize icyaha ku Mana, mu mategeko simbizi, bitemewe nk'abana b'Imana. Urangiza umbwira ati icyo ni ikintu cya mbere kigaragaza ko yajenjaguye umutima. Abakobwa muri aha ngaha, mureke kumva ko mufate kuba mujye mu buntu, kuko murakunda, turabizi ukuntu mukunda, n'abahungu bakabahemukira, bakagira ibiki. Murebe noneho umuntu waguciye inyuma, akaguhamagara kuri call, akagusambaniraho, ni mu buryo bubabaje. Apana kuvuga ngo ni ubwa gikristo, ni mu buryo bubabaje cyane. Icya kabiri, Nesa, mu rugo habamo ibintu byinshi. Kubana n'umuntu, kuba uri umugore w'umuntu, hari principe bicamo nk'uko bicamo kandi bifite inshingano. Vava hari aho yaturutse, hari aho yabyawe, nabo bakeneye kumva ko hari ishema azabahesha. Icya kabiri, murebye saga zabaye cyangwa se ibyamugwiririye bitewe n'umuntu bahuye w'icyamamare uzwi, ubwambure bwe bukajya hanze, ari umwana w'umukobwa. Umusore birumvikana, ariko umwana w'umukobwa kameme, mujye mugira n'umutima w'urukundo n'umutima muzima, apana umutima w'ubunyamaswa. Ufate ubwambure bwawe bw'umwana w'umukobwa, ejo afite future, ejo azabyara abana, ejo azatunga, azaba mama w'abantu. Ariko icyo kintu nticyavuye mu matwi y'abantu, byagiye kuri social media.